Nubwo isi ari nziza, ifite ahantu henshi hateye ubwuzu buri wese yishimira gusura. Gusa kandi hari ahantu henshi hateye ubwoba kandi hatinyitse buri wese atakishimira kujyayo cyangwa se atapfa no kujyayo bitewe n'ibihavugwa ndetse n'ibiharangwa. Hari ahantu abantu bavuga ko hatari hasanzwe, hari inkuru z'amarorerwa, ibimenyetso bidasanzwe ndetse n'amateka y'amarira. Uyu munsi tugiye kugenda bucece, tujya kureba ahantu hatanu hatinyitse kurusha ahandi hose ku isi. Ku mwanya wa mbere ni mu nyanja nini Atlantique, hari ikirwa kidashobora guturwamo n'umuntu umwe wese. Niho honyine ku isi usanga inzoka ishobora kukwica mu minota mike gusa. Abantu bavuga ko buri metero kare ushobora gusangaho inzoka. Si izo dusanzwe tuzi, kuko inzoka ziharangwa ni Golden Lancehead, imwe mu nzoka zifite ubumara bukomeye kurusha izindi zose ku isi. Uburozi bwayo bwashobora gutuma umubiri wawe uturika imbere, amaraso agasandara, imitsi igahagarara, ndetse abageze kuri iki kirwa inzoka zikabarya nta nubwo bigeze bagaruka, kuko mu masegonda make bahise kubabarirwa irengero. Leta ya Brazil yahise itegeka yihuse cyane ko nta muturage n'umwe wemerewe kugera kuri iki kirwa. Ni ikirwa giteye ubwoba ndetse ni n'ikirwa cyihariye. Ku mwanya wa kabiri, Kigara Forest mu Buyapani. Izina ry'ako gace ni Suicide Forest, iri ku musozi wa Fuji. Ni ishyamba ririmo ituze ridashira, nta majwi y'inyoni, nta mvura, nta buzima buhagaragara. Amateka agaragaza ko ari ahantu hamwe mu hantu hiyahurira abantu benshi ku isi. Buri mwaka abashinzwe umutekano babonayo imibiri igiye itandukanye y'abantu biyahuye, bitabye Imana. Abagerageje kujyayo bavuga ko habayo roho zibabaye zikurura abahagera bagatakaza icyerekezo. Hari ibintu byinshi bitagaragara ariko ubyumva iyo ugezeyo. Poveglia Island, aha ni mu Butaliyani. Iki kirwa kiri hafi ya Venice cyabaye nk'ikirwa cy'urupfu. Mu bihe bya za Prague, abari bayanduye barajugunywaga ngo bapfire kure y'abandi kugira ngo batanduza abandi. Nyuma cyaje guhinduka ibitaro by'abafite uburwayi bwo mu mutwe, aho bivuga ko abaganga bakoreyeho ibigeragezo bibabaje. Abahasura bavuga ko bumva amajwi, bumva ubushyuhe bwiyongera, ndetse hari n'abavuga ko babonye ababonekerwa cyangwa se ibindi bintu bidasanzwe byo mu mwuka. Uwavuga ko Poveglia ari nko mu bundi buzima ntabwo yaba abeshya, kuko ari amajwi atari ay'abantu. Ni ku wundi mugabane niko twabyita, ariko ni umugabane uba ku isi. Chernobyl, aha ni muri Ukraine. Mu 1986 ikigo cya nuclear cya Chernobyl cyaraturitse, gitera impanuka ikomeye kurusha izindi zose zabaye. Umujyi wa Pripyat wasizwe ari umusozi w'amarira, imiryango yimuwe, inzu zisigara zifunze nk'uko zari ibikinisho by'abana byagumye hasi. Nubwo hari ingendo zihajya, haracyari umwuka w'urujijo n'inkeke. Abagiye bahagera bavuga ko bumva amajwi, ndetse bamwe bavuze ko bahabonye ibihumeka batari bazi icyo ari cyo. Hoia Bansku Forest muri Romania. Iri ni ishyamba rizwi nka Bermuda Triangle y'Uburayi. Abantu benshi bahagenda bavuga ko hari imbaraga zibakurura mu ishyamba, bagatakaza igihe cyangwa icyerekezo. Hari aho bakunze kwita Poina, ni ahantu aho nta kintu na kimwe cyaguma igihe kinini cyangwa kiyamara umwanya. Amashusho yafashwe n'abashakashatsi agaragaza urumuri rutunguranye, ibikoresho by'amashanyarazi bigahita bizimya nta mpamvu ihari. Iki ni ikirwa nacyo giteye ubwoba, ndetse kiri ahantu ndetse abantu benshi bakunda gutinya kujya. Ku mwanya wa gatanu tuhasanga Catacombs of Paris mu Bufaransa. Mu butaka bwa Paris hihishe inzira ndende cyane zicamo amagufwa y'abantu barenga miliyoni 6. Mu kinyejana cya 18, kubera ikibazo cy'imva zuzuye, hakoze uburyo bwo kwimura amagufwa yo hasi y'umujyi. Kuva icyo gihe abasura bavuga ko hari ibibura bisobanuro, nko kwibagirwa inzira, kumva amajwi aturutse kure, ndetse bamwe bagatakara bakayoberwa inzira yabazanye. Gusa nubwo hari abantu benshi bahatinya, hari abatinyuka bakajya kuhajya, bakajya kwirebera. Ese muri ahantu hose twavuze nihe hagutunguye wowe? Tubwire hano hasi muri comment. Gusa niba ari ubwa mbere wisanze kuri uyu muriro wacu wa Sadiya TV, kora subscribe, fungura inzogera kugira tuzajye tubana umunsi ku wundi. Njye nyita DJ wa Kandi Famous, ndabashimiye. TV.